ikindi ubundi buhanuzi mfite nubwo umugabo wampamagaye bistino ni ari we nyiri ngoma ndashaka kubagura ubwo buhanuzi nubwo nshatse kubanyuriza bukera gusa yarampamagaye ubwiwe arampamagara ngo ngende kumureba ku gishushu ndagenda ndaza mfashitse atora urwandiko abwira umugore ngo nagenda zanzandiko azanzandiko za duplicata zanditse ni dakitiro nyine zanditse na mashine z'ubuhanuzi buvuga hejuru hariya arambwira ngo iyi karatasi cyangwa se ubuhanuzi ngo uzabwohereza abashefu uzabwohereza abashefu umuntu azavuga ku muntu yamubwiye sinari nzi ko anasezera ati uzabwohereze abashefu uzabufotoze ubuheze abashefu burahari Kicukiro harabona nafotoje ndabohereza none kubera ko nariko abashefu yakubwiraga na abashefu bo abashefu y'umurenge y'umurenge bitwa abashefu bari muri Kongo ico gihe oya nje twebwe twa nje nari mu Rwanda ariko arambwira ngo ohereza ku bashefu bari muri Kongo bari muri Kongo babonye umurenge uzabohereza tangira ko ohereza bamwe yari foto imwe yagiye kwa Muhire indi igenda kwa shefu ntaberwa uwo ngo ni baramaze kubona izo nzandiko pitani umukanza hano izo nzandiko zirahari nzibika kundi mu musore nda kubera ko umuntu ayimuka bafite abari muri byinshi amakuru sinatinda mu cyane ararubika kugira ngo ibintu bitazo bitangirika umuntu abari mukavuye ko kuyimuka ariko no buhanuzi mvuge kimwe gusakira muri byo urumva ntiyambwiye ngo zabigira ibwiru yambwe zirahari zirahari zirabitse kugeza n'uyu munsi bizakubwiye nti birasohora kumva mbabwira ngo ntibirasohora birabitse ndireka mvuge kimwe muri byo ngibyo birabitse nakubwiye ngo urwandiko rumwe rwari ruhawe shefu ntaberwa urundi rwari ruhawe Muhire zari nzandiko zibiri wenda yari yagwaye kugira ngo uzohereze abashefu narafotozaga hanyuma nkazi ukazitanga abandi kwari kuzifotoza n'abandi nkazi bakwiza ukazi umuntu akazi jana ruguru akazi jana ruguru none se ubwo wenda ntiyagendaga bisoma ku buryo wenda ari kumenya oya ni ukuzaheza banyira ubwite hari abantu banyira ubwito nawe urabuzumva bivuze ngo ni shefu n'ubundi naruhaye shefu uwo nguwo yarambwiye ngo urwamuhire rwo rwamugezeho shefu se batutsi narugwimwihereye kandi naruhaye benshi benshi niwe mwungirije ni umushefu nawe niwe wacu muri shefu ni ukubona nari nagomba kuzitanga mu rwego ruhabwa bene nyiri ubwite ariko yari yavuze ngo zahabwa abashefu ndatinze ikindi cyari kirimo cyane mvuga kimwe gusa anyereka ko abantu batora ibikapu baragiye arambwira ngo kuriya ni ku bwoko bwanyu bw'abanyamurenge ngo bagiye mu bihugu byo hanze 2021 arambwira ngo usize impamvu bagiye hanze ndavuga ngo ntayonse hari muyerekwa ngo impamvu bagiye hanze ngo ni ukugira ngo bazagaruke ngo bubake igihugu cyanyu ngo cy'umurenge yakoresheje Kongo ngo igihugu cyanyu cya Kongo ngo kimenyetso ngo uhaye ngo rebe uriya mugabo ngo ko arubaka inzu yamuvuze mu izina ngo rebe uriya mugabo ngo ko arubaka inzu ngo nayerekanye murumuna wacu ugahanuzi ngo rebe uriya mugabo ko arubaka inzu sinayizi uko yubaka yaratezanya akabanda yaratarubaka inzu icyo gihe ngo rebe uriya murumuna wanyu ngo uriya mugabo yakoresha uriya mugabo uriya mugabo ko arubaka inzu ngo uriya nzu niyuzura ngo abantu bazaba batange kugenda hanze yamenyerekana irange iyo nzu izasigwa ndirukanka ngeze mu nzu ngiye kugera mu mbere amazu ko niko yubaka Kinyarwanda mu mbere ntera intambwe ya mbere ya kabiri ngiye kwinjira mu mbere hanyuma mpura n'abamarayika abamarayika baje gute namusanga antegeye amaboko antegeye amaboko nabonaga ari umuntu muremure sinabonaga uko aresha nahagarukira ariko mbona ari umuntu wera kandi nkaba mbona asa nk'ufite nk'amababa icyo yakoze ni iki yarahagaze imbere yanje inyuma yumbona abandi basa nk'abafite umurongo umwe bakunzi ba Moja Wetu TV ndetse na radio twongeye kubaha ikaze mu kindi kiganiro aho nicaranye sindi buze kumuvuga cyane kugira ngo wenda nawe aze kwivuga nk'uko mu muco
w'abakuze bigenda umukura zayivuga hanyuma tubaha ikaze aho muherereye hose impande zose zitandukanye waba uri hakurya y'amazi cyangwa se muri Afurika aho waba uherereye hose tuguha ikaze iyi ni Umoja Wetu TV ndetse na Radio twongeye kugaruka mu kiganiro cy'uyu munsi aho turi buze kuba tuganira byinshi icyo tubasaba no gukora subscribe nk'ibisanzwe dushimira n'abadahwema gukurikira bino biganiro bya buri munsi tuguha ikaze kuri Umoja Wetu TV murakoze ikaze ryanyu ya Umoja TV natwe turabakurikirana turabazi kandi ibikorwa mukora ni byiza cyane turabashimira ku butumire bwanyu cyangwa se ku cyifuzo cyo kugira ngo tuganire njyewe nitwa Gafirira Oze ndindi nzanzitwa Ngwate we data kuba Gafirira ni benshi umuryango wacu maze na Gafirira bari benshi ariko Gafirira wa Ngwate birumvikana yuko niwe papa niwe data nkaba ntuye Nairobi ndi umupasiteri hano Nairobi ndi umugabo ufite umuryango mugari ufite umudamu cyangwa se umugore n'abantu umunani niba Imana yampaye abakobwa batanu n'abahungu batatu n'abuzukuru icumi na batandatu harimo n'umuzukuruza niwe tugiye kugirana ikiganiro cy'uyu munsi aho tugiye kwibanda cyangwa se kigiye kwibanda ku buzima cyangwa se amateka y'uko mwabayeho kera cyangwa se y'umuhamagaro wawe wicemo wenda uravuga ngo uri pasiteri ariko nibyo tugiye kurambura muri kano kanya wenda tunatangira uriya mwakishijwe nka ryari cyangwa se mwakiriye agakiza ryari agakiza twakira agakiza tukira abana murenge habaye byose bukomeye cyane benshi Imana ibiyereka bakira abana batarandavura batarakora ibyaha byinshi cyane ibyaha ibyo bihoraho bivuga ngo abantu bose bavukiye mu byaha ngo batagiye ibyaha ariko hari bamwe bagiye bahamagarwa batarandavura cyane mu byaha abandi Imana igenda ibahamagara bamaze kuba bakuru bamaze kugera muri byinshi bamaze guhura na byinshi basubiza inyuma ariko njye nakijwe nkiri umwana ubuhamya bwanje ni ubuhamya yuko Imana yanyeretse nkiri umutoya cyane inyereka ibintu byinshi bituma nkizwa nkiri umutoya ndakurikira ubumana nkurikira Imana ndasenga ariko nakijwe nkiri umutoya wenda pasta hari abantu bagenda bumva wenda ngo umuntu ngo Imana yaramwiyeretse wenda ko muri bihe bino bihe tugezemo ni ibihe wenda sindi mukuru ariko sindi na mutoya ariko iyo twumva wenda ngo Imana yagiye yiyereka abantu hari ukuntu abantu babyumva wenda bitandukanye n'uyu munsi mwebwe byagendaga gute kuvuga ngo Imana ibiyereke ko abikigiye wenda basa nabo bahakana ko Imana itakiyibiyereka cyane mwebwe byagendaga gute buri muri kiriya gihe ndasubira inyuma hatoya yuko Imana yatwiyeretse mu bihe byinshi ushobora kuvuga bimwe gusa yuko watisumbajije n'ibyo ngombwa ariko ndavuga ngo bikeya cyane Imana inyereka nkiri umwana zari bitangiranye n'ubuzutse bwaraho ngaho muri za 73 gutyo hari ubuzutse bukomeye cyane mu gihugu cy'umurenge aho twari dutuye mu mikarati kwa Ntayoberwa n'abasogokuru twari abana aho ngaho icyo gihe hanyuma hari ubuzutse bukomeye cyane abantu bagasenga buryo umwana azagenda yigana cyangwa se areba ibintu biha bikoreka aho ngaho icyo gihe abuzutse baga barasenga bagira impano bakaza bahaguruka ku masharipante sharipante ni imyamba y'ikanisa abandi bakanyura mu madirisha bagakora ibintu byinshi tureba turi abana ariko bene abana bakuru icyo gihe binjamo cyane rero n'Imana yampamagaye biruze uvuga ngo nta muntu uza wiresha ubwiwe Imana nizirisha umuntu Imana ni yamente zionyota cyane na mvuga ngo reka nsenge Imana nyereke tangira mpamvuga ngo Imana nyereka nyereka abamarayika bayo yuko ndi ari umwana muto cyane tazi no gusenga ndavuga ngo Imana nyereka abamarayika bawe nyereke ndasaba Imana ngo nyereke marayika yuko nari umwana umwana w'imyaka 12 urumva nawe umuntu yari kwifite imyaka mikeya kavuga ngo Imana nyereka abamarayika bayo ndasenga
ndasenga nabona izuba yakibera inka izuba yakibera inka n'izuba iyo rigiye kurenga mu mugoroba nibyo bita yakibera inka batazi izuba yakibera inka kamuvuga ngo abamareka baraje ikirera kiriwe kiraza numva yuko abamareka bagiye bagomba kuza kugeza umunsi Imana yabonye ko ari ngombwa kunyereka abamarayika muri iyo myaka nyine hari mu gitondo ari ku cumweru turimo dukina umupira uriya w'abana hanze mu kibuga nirukanka ngiye kunywa amazi mu nzu numvaga umutima unduma ngo ngire kunywa amazi habaga amazi mu bibindi bavomaga yabaga ari amazi akonje cyane nitwo gihe hari amata menshi ariko numva umutima umbwira ngo yirukanka uje kunywa amazi mu nzu hanyuma uze ukine n'abandi nakundaga umupira nari nkiri umwana ndirukanka ngeze mu nzu ngiye kugera mu mbere amazu uko niko yubaka ya Kinyarwanda mu mbere ntera intambwe ya mbere ya kabiri ngiye kwinjira mu mbere hanyuma mpura n'abamarayika abamarayika baje gute namo nsanga antegeye amaboko antegeye amaboko nabonaga ari umuntu muremure sinabonaga uko aresha nahagarukira ariko mbona ari umuntu wera kandi nkabona asa nk'ufite nk'amababa icyo yakoze niki yarahagaze imbere yanje inyuma yumbona abandi basa nk'abafite umurongo umwe yarabakingirizaga hanyuma uko bagenda basumbana niko n'amababa yabo yagenda agasumbana mbona ni umurongo uva nk'aha n'iriya hirya wari muremure cyane ibyo si ibintu wabonye uri kurota cyangwa ibindi wenda nk'uko abantu bashobora kubitekereza ni ibintu wabonye amaso yandi ni ibintu nabonye ako kanya nirukanka rero umuntu uri muri siporo wirukanka ari kunywa amazi namuhura nabyo namba mbibona gutyo isoge ni kubisa hasi mu buryo tamenye ko naguye tangira kubona iyo filime itambuka mu maso yanje nakubwiye yuko ibyo bizo byatumye umutima wanje utangira gushaka Imana cyane hanyuma mbona ari urukananda rurerure ariko rwamareka amababa yaba agenda agasumbana niko byo kwizubi agenda asumbana uko umurongo wabo umeze ikintu bakoze baririmba indirimbo umva nari nkiri umwana cyane bari indirimbo yo muri Yakobo ivuga ngo ntihere kubona abandugu nziyani pa kwenda mbibu iyo ndirimbo abantu bayagezagamo abashitsi barayirimba yose barayitangira barayirangiza bayirangije bansigaho mbona yuko hamera nk'aho bwije icyo gihe bari aho ngaho banaga hari umuco mwinshi cyane ariko bagiye na mumana nk'umwije umubaye nama nitere hejuru niteye hejuru sangane mu nzu mu kirambi bamenye hamazi menshi cyane yamaze naringe kunywa iyo mu kibindi abagabo baje n'abandi bagore bama bafata yose baguma kuyamenaho ngo ko barampembura ngo nahwereye ntabwo bari bazi ibintu byambayeho nsanga narobye umwana nyine aryama aho ngaho nsanga narobye cyane nababajwe gusa muzose ngo se nini umuntu wamenye amazi numvaga ariyo stress mfite nini umuntu wamenye amazi kuravuga nenda kumenya amazi ahubwo wabaye iki tubutse sari cyo nabaye Imana ntabwo yashatse ko mbabwira ibyo nabonye nari nkiri umwana ariko numvise umutima umbwira ngo ntubivuge uko niko byagenze n'umubyeyi wanjye sinabimubwiye na papa wanjye sinabimubwiye naje kubibwira umukecuru wanjye shikije maze gushaka umugore nisogeye namubwira ngo uzi ko wa munsi mwako mumpembura uzi ibintu nahuye nabyo niho namubwiye ubuhamya bwose aravuga ngo bakubwira ngo ni indwara yamfashe ntabwo ari indwara ariko nawe nahuye n'ubwiza bw'Imana aho ngaho niho natangiriye kandi batangiraga barimba ngo iyo mba mfite amababa nk'ay'abamarayika mba ngurutse nkagerayo kamisiyoni iteka baririmbaga bateze amaboko bayerekeje hejuru cyane nk'uko ngize bakerekeza amaboko hejuru bakarira nabo numva nk'ikintu kingiyemo nuko umwuka wera atangira kumusanga hanyuma ntangira gusenga nshaka ubwiza bw'Imana hanyuma wenda tuvuye aho ngaho uracari mutoya wasengaga Imana ukwereka abamarayika urababona hanyuma urugendo rwawe rwaje gukomeza gute noneho mu gakiza urugendo mu gakiza narakomeje nsenga ni birebire ubuhamya ni burebure njye nakubwiye ko ngeze mu buzukuruza kandi kugeza muri iyo myaka yanjye yose nakomeje gusenga kugeza n'uyu munsi ndeka nshamake nizo nakubwira ubwo nakomeje gusenga negera undi munyamasengesho kugira ngo amfashe umugabo witwa Ananiya abasita iwabuhuzu
ndamwegera mubwira ibintu zose ukuntu bimeze ukuntu mfite inyota yo gusenga sinamubwiraga ibyo bya marayika aransengesha akazanirana mu butayu tukamara iminsi itatu dusenga tukagira inzara ariko tugasenga n'indi gurupu iri heraza tuba benshi turasenga ndibuka icyo gihe twafashe amezi atandatu tugira huduma y'amezi atandatu tugasenga turi no ku ishuri tukaza ku ishuri twaza tugahitira amahombe turasenga amezi atandatu dusaba ngo umwuka wera n'impano z'Imana hanyuma zo mpano Imana iraziduha turakomera dukomeye nakomeje umurimo w'ivugabutumwa buzutse ubwo mu miunda nabo bayemo twasenganye na barugina na baserende n'abandi benshi n'imirimba narahageze ku murimo w'Imana maze kuba umugabo ntangira umurimo w'ivugabutumwa kora mu bihugu bitandukanye urumva no mu gihugu cy'u Rwanda nagikora mu ivugabutumwa Imana ikoresha ibitangazo byinshi cyane yuko impano y'Imana yari ndimo niho nagiye mbona Imana kindi nababwira yuko muri kwa gusenga Imana Imana yanshizemo umutwara cyane wo kuvuga ivugabutumwa naha muri Kenya mbwiriza ivugabutumwa no mu muhanda hari umuntu umwe wibwiza kumbwira ngo ntarabona ngo kuva abayeho ubona umupasiteri ngo kuva abayeho ntarabona mu bwoko bwabo ngo umuntu ubwiriza ngo abantu hanze ngo mu muhanda ntituramubona nyine kuramubona ariko nari nzi intego yuko Imana yampamagariye kuvuga ivugabutumwa ntasoni nogira kwamamaza Imana cyangwa se kwamamaza ijambo ry'Imana ariho hose kandi ndabona kandi Imana yuko ikora bitangaza ntungiye kuvuga bukeya ndashatse kubabwira gusa buri muntu wese wankurikiye si kindi si ukwiyamamaza ni ukubabwira ngo uko Imana yakoraga kera bibiri ijambo ry'Imana ngo Yesu Kristo ko yari ejo ngo ni ko ari ngo ni nako azahora igihe cyose uko yiyerekaga abantu icyo gihe n'uyu munsi niko yakwiyereka umushatse wamubona nimba uri n'umurwayi wakira nimba ufite n'ibibazo byorangira kuko Imana ikora ibitangaza reka nkubwire ikindi gitangaza kimwe ni byinshi cyane Imana yankoreye ariko reka nkubwire ikindi kimwe gusa icyo gihe twari muri Congo abantu bataratatana mu bihugu by'amahanga ngeze mu Rwanda ngenda kwivuza nari narwaye indwara estoma imbabaje cyane ndibwa cyane abadokteri barapimye hari umudokteri w'ubukavu yarapimye arapima ari umupira baheza umuntu akamumira arapima aravuga ngo estoma yawe ngo ni acide nyinshi ngo iraremere ngo kandi ngo igifu cyawe ngo kirasanke cyakubutse ngo ufite acide nyinshi ngo uzanywa ibinini ngo ubuzima bwawe bwose tuge narasengaga ndakomeza ngeze mu Rwanda ndavuga ati reka njye kwivuza mpora n'umudokiteri bitakanimba ndamubwira ngo naje kwivuza arisashika arambwira ngo n'abarapima arambwira ngo acide ni nyinshi ngo kandi estoma yanguza ngo uzaza ibinini ngo uzaza gufata imiti hano aho ngaho niho kwizera kwaje cyane numva nsuzuguye ibintu bene ibyo sinasuzuguye imiti sinasuzuguye n'abaganga sinasuzuguye n'iki ariko kwa kwizera kurazamuka ndabize ko abadokiteri bavura n'uyu munsi ko baratuvurira abantu bagakira ariko kwizera kunzamo kuvuga ngo Imana ishobora byose ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka ndavuga ngo ubwo binani y'abantu ariko Imana irashoboye kandi Imana nizeye Imana nabonye sirimwe sikabiri ngirira neza Imana igomba kunkiza uwo munsi navuye kwa Kanimba hari 96 mu kwezi kwa karindwi navuyeyo mvuze ngo sinzongera kugenda kwa muganga ku mudokiteri ku ijambo rijana n'igifu cyangwa se estoma ndavuga ngo kuva none ngo nshike ndasenga ndavuga ngo Mana kuko nagukoreye Imana y'umurenge ngenda nibutsa Imana y'umurenge Imana yagiye dukorera byinshi cyane Imana y'imikarati Imana nabonye mu miwunda Imana nabonye mu bitangaza ndagusaba ngo unkize ni wowe unkiza gusa yuko abantu bananiwe hari 96 ubwo icyo gihe rwahise ruza ruva muri Congo badusanga aho ngaho dukora umurimo w'Imana aho ngaho ariko nkagenda kubwiriza ubwa butumwa ariko nanone numva bwa buribwe icyo ufite habaye mu 2000 mu kwezi kwa karindwi mu 2000 mu kwezi kwa karindwi nari ndyamye ku gitanda ngiye kuvuga ukuntu nakize Imana yankijije waba uri ugowe waba urwaye waba uremberewe ariko nabonye Imana ndyamye ku gitanda
mbona ko urugi rwikingura aho hari mu nzozi ndimo ndota ndimo ndota mbona ko urugi rwikingura mbona kwa umuco mwinshi cyane hinjira umuntu wera umeze nka abamarayika amwe nabwirana nabonye ariko yinjira ari umudokiteri noneho araza sanga aho ndi washike hano yinjiranye akantu mbona afite nka kandu kera gakoze nka gasana ariko kera karimo ibikoresho byinshi ntari kumenya araza agasiga hari nkari ku muryango hari muyerekwa araza nsanga hano ku gitanda arampamagara mu izina ahamagara mu izina rikuru aravuga ngo gafirira ndavuga ngo karame ngo harya baravuze ngo kene ko nzaza kugukiza ndavuga ngo niko navuze ngo naje rero ngo naje kugukiza mbireba uwo muntu yarameze nabonaga agiye kumera nk'urya dokiteri uriya uwo muri sashika uriya wananiye kumvura ariko mbona noneho akoze ukundi ariko aravuga ngo harya ngo bavuze ngo wakeneye ko nza kugukiza ati nibuze nakeneye niko navuze niko navuze ati naje rero kugukiza icyo yakoze ni iki mbona hano ku gitanda aho ndyamye afata n'ikiganza kiwe atangira gupasa mu nda yanje hano kugifata atangira gupasa akazagororesha ukuboko nka masaje ukuboko amara umwanya munini asubirayo kugiye kureba bya bikoresho yasize hariya asubiyeyo sinti yasubiye kongaruka nagiye kumureba umva hari 96 nagiye kumureba mbona ko muri televiziyo ukuntu mubona kuri ekara gutya mbona ndyamye ku gitanda nyine mbona nawe karabaga mbona ankoreye operasiyo yose akazafata akabaga igifu kabona karakibaga kabona karakuramo ibintu hari muyerekwa yagize ingenzi zitatu mbona agakuramo ibintu akabita hanyuma arahanagura mbona ko agenda arasohoka asohotse nama numva umubiri wanje wose uhindutse ikinya sa nk'uwishikuye nk'uwikanze ariko mbona nyine ngira mbona ni ukurota sinarinze ko ari no kurota numva umubiri wose ndasa nk'umuntu ufite nk'ibiri ijana uremereye cyane nama mvuga ngo Imana irankijije uwo munsi n'umunsi Imana ikiza indwara y'igifu yari ikomeye cyane ndakira mbona muri uwo mwaka wundi mbona ikarita ya rama mu kigo nakoragamo Centre Critere ya Faransa aho ngaho ni gihara habaga ikigo cyabo cy'ishuri Centre Critere ya Faransa yari haba mbona rama pitanja kwipimisha cyangwa ifu kugira ngo mverifiye neza numvaga narakize ako tereka ngende kwa dokiteri neza ngenda kwa wo dokiteri washika arapima dokiteri Kanimba uriya nagiyeho mbere arampakanira arambwira ngo igifu cyawe ni kizima uri muzima ese wigeze kukirwara ndavuga ngo nigeze kukirwara cyane atugende ushima Imana barakiza uko niko Imana ikiza Imana ibagire neza mwumva yuko Imana ikiza nimba waba uremereye waba ufite ikibazo uyu munsi Yesu aracyakora nk'uko bari nzi bavuga Imana ikomeze tugire neza wenda tugana ku musozo wenda tukubaza nibe nk'ibitangaza nkabingahe wenda wabonye cyangwa se we ubwawe wiboneye wenda mu rugendo rwo gukizwa kwawe ibitangaza nabonye byinshi Imana uko yadukirije ni nako yadukoresheje ibitangaza byinshi cyane iyo Imana iguhamagaye ntizi gupfa ko guhamagara ngo igutaha gusa iguhamagara kubera impamvu iguhamagara kubera umugambi wayo uyu mugambi w'Imana nabonye byinshi cyane nabonye ibitangaza byinshi nshobora kuvuga nka bibiri gusa cyangwa bitatu ndatinze kugira ngo wumve yuko ibitangaza niboneye uko ko kw'Imana kwagiye gukora Imana yarambwiye umunsi umwe ngo ngende gusengera abantu sehashika n'ahantu hari mu bitaro ni bitaro binini bihari mu Rwanda ugende gusengera abantu naho ragangenda kubasengera ariko umunsi umwe irampa gusa hari saa sita ndagenda sanga bazakunda kugira nka kite y'abarwayi sanga se n'abaganga n'abaganga n'abarwayi yapoza akanya gatoya ninjiramo turasenga ngo dusoze ninjira muri sare gusengera abarwayi mpageze basanga umwana uhari urwaye wabazwe ngenda asengera abantu ku bitanda benshi ariko ngere kuri wa mwana nyina arambwira ngo uyu mwana ngo afite indwara ngo uyu mwihariko
nyina aransanga ngiye kugenda ngo nimuhe nimero zanje ngo akeneye nimero zanje kubera ko akeneye nimero zanje batuye hari Nyakabanda ngo akeneye uko umwana wiwe ngo Kevin ngo akeneye uko ngo nzamukomeza kumusengera ngo yuko umwana ngo ari mukubagwa ngo yabagwa ngo indwara ntibayibone akaribwa cyane bakamukora operasiyo tese nubwo abaganga babagwa umuntu kandi indwara basanga batayibonye ate abazwe kabiri ndamubwira ngo kubera ko wizeye nimba wizeye uyu mwana ntazongera kubagwa umwana zakira tiyabyumvaga kubera ko n'abakatolika simbashira imanza ariko barimo bamwe benshi batazi nibyo gusenga cyane ndataha tasharampamagara ngo umwana yafashwe kandi yarageze mu rugo yafatwa agageze mu rugo ngenda muri urgence CHK mushike ndamusengera narasenda abansanga abadokotere 10 barangose bokora kumukorera operation barambiwe yuko ndangiza gutanga amena ndasoka sose bagenda impaka ntibamubaga uwo mwana ntiyabazwe arahari ni musore ari kuri za university nabonye koko ku Imana Imana iramukiza kandi nubabyeyi barakizwa nabonye bitangaza by'Imana sinzi ikindi nababwira ikindi kintu nababwira ni gitoya ndabona kubera umwanya mbonye ntoreka kukivugaho ni kijana n'ubuhanuzi Imana yanyeretse bw'umurenge ni bwinshi ariko reka mvuge kuri bumwe butoya Imana yanyeretse ubwanje Imana yanyeretse mu buryo butandukanye hari ubuhanuzi Imana yashoboye kumva bujana n'igihugu cyacu narimo nsenga ahantu mu Kigali naho ngaho i Nyamirambo ni naho nari ntuye ariko icyo gihe nari ntarahaba hari mu 2001 yego hari mu 2001 icyo gihe ndimo nsenga mu cyumba gihari cyangwa sengesho kumugabo bita Manase ni murumuna wacu ndimo nsenga nijoro mbona ko umuntu ambwira ngo reka nkwereke ngo ikibazo cya bene wanyu kandi Imana iratuze koko Imana yakoresheje izina abanyamurenge reka nkwereke ikibazo cya bene wanyu b'abanyamurenge mbona ko umuhanda uva aho ngaho mu Kigali kandi mbona ko urazi no za Kenya mbona ugakomeza anyereka ko abantu batora ibikapu baragiye arambwira ngo kuriya ni kubwoko bwanyu bw'abanyamurenge ngo bagiye mu bihugu byo hanze 2001 arambwira ngo esize impamvu bagiye hanze ndavuga ngo ntayonse hari muyerekwa ngo impamvu bagiye hanze ngo no kugira ngo bazagaruke ngo bubake igihugu cyanyu ngo cy'umurenge yakoresheje Kongo ngo igihugu cyanyu cya Kongo ngo kimenyeso ngo uhaye ngo rebe uriya mugabo ngo karubaka inzu yamuvuze mu izina ngo rebe uriya mugabo ngo karubaka inzu mbona yerekanye murumuna wacu ugahanuzi ngo rebe ngo uriya mugabo karubaka inzu sinayizi uko yubaka yaratezanya akabanda yaratarubaka inzu icyo gihe ngo rebe uriya murumuna wanyu ngo uriya mugabo yakoresha umugabo uriya mugabo karubaka inzu ngo uriya nzu niyuzura ngo abantu bazaba batange kugenda hanze yamenyereka nirange iyo nzu izasigwa ndumbona ari irange ryera ibyo na bene nyir'inzu bamwe umudamu we narabimubwiye twageze muri iyo nzu ndamubwira ngo amasezerano na ya kera Imana yabivuze ngo abwo ko bwanyu bazabugiye hanze ngo ariko ko bagiye hanze ngo niko bazagaruka kugira ngo bake igihugu cyanyu cya Kongo ayo ni amasezerano Imana yampaye icyo gihe kizera ko nubwo abantu baba banagenda hanze bamenye ko amasezerano ahari n'utabitekerezaga amenye yuko azagendera ku isezerano amenye yuko byanze bikunze bagomba gutekereza yuko umunsi umwe bazataha aho bahaye bagenda si wabo bazataha mu gihugu cyabo ikindi ubundi buhanuzi mfite nubwo umugabo wampamagaye bisinoni ariwe nyiri ingoma ndashaka kubagura ubwo buhanuzi nubwo nshatse kubanyuriza bukera gusa yarampamagaye ubwiwe arampamagara ngo ngende kumureba ku gishushu ndagenda yanyitaga umwana wiwe ni papa nyine ni data wacu ako yanyitiraga umwana wiwe bikurikirana no gusenga umwana wanje ni nkaho cyane
uzi ndaza mfashitse atora urwandiko abwira umugore ngo nagende zanzandiko azamunzandiko za duplicata zanditse ni dakitiro nyine zanditse na machine z'ubuhanuzi buvuga hejuru hari yasi bwo ngiye kuvuga bwose ariko ico ngiye kuvuga mu aho ngaho arambwira ngo ikatasi cyangwa se ubuhanuzi ngo uzagohereza abashefu uzagohereza abashefu umuntu azavuga ku muntu yamubwiye sinari nzi ko anasezera ati uzagohereze abashefu uzabufotoze ubuheza abashefu burahari sicukiro harabona nafotoje ndabohereza none kubera ko nariko abashefu yakubwiraga na abashefu abashefu y'umurenge y'umurenge nitwa abashefu bari muri Kongo ico gihe oya nje twebwe twanje nari mu Rwanda ariko arambwira ngo ohereza ku bashefu bari muri Kongo bari muri Kongo babonye umurenge uzabohereza tangira ko ohereza bamwe yari foto imwe yagiye kwa Muhire indi igenda kwa shefu ntaberwa ariwe data wacu ariko gariwe sogokuru uri mu izina ry'ibona umuhungu wiwe ntayoberwa nyine ni basogokuru nyine uwo ngo ni waramaze kubona izo nzandiko twitaniye umukanza hano izo nzandiko zirahari nzibika kundi mu musore nawe kubera ko umuntu ayimuka bafite abari muri byinshi amakuru sinatindamo cyane ararubika kugira ngo ibintu bitazo bitangirika umuntu abari mu kavuyo ko kwimuka ariko n'ubuhanuzi mvuge kimwe gusa kiri muri byo urumva ntiyambwiye ngo uzabigira ibwiru yambwe zirahari zirahari zirabitse kugeza n'uyu munsi zirabitse ko n'uyu munsi ivyo yakubwiye ntibirasohora kumva mbabwira ngo ntibirasohora birabitse ngireka mvuge kimwe muri byo ngibyo urumva gica atakoze tizirashaga imurenge nibanze urinde gatoya birabitse nakubwiye ngo urwandiko rumwe rwari ruhawe shefu ntaberwa urundi rwari ruhawe Muhire zari inzandiko zibiri wenda yari yaguhaye kugira ngo uzohereze abashefu narafotozaga hanyuma ukazitanga abandi kwari kuzifotoza n'abandi nkazi bakwiza ukaziha umuntu akazijana ruguru akazijana ruguru none se ubwo wenda ntiyagendaga bisoma ku buryo wenda yari kumenya oya ni ukuzahereza ba nyir'ubwite hari abantu ba nyir'ubwite nawe urabuzumva bivuze ngo ni shefu n'ubundi naruhaye shefu uwo nguwo yarambwiye ngo urwa Muhire rwo rwamugezeho shefu se batutsi narugwimwihereye kandi naruhaye benshi benshi niwe mwungirije ni umushefu nawe niwe wacu muri shefu ni ukubona nari nagomba kuzitanga mu rwego ruhabwa bene nyir'ubwite ariko yari yavuze ngo uzahabwe abashefu ndatinze ikindi cyari kirimo cyane mvuga kimwe gusa nuko yerekanye yuko hari Imana yamweretse umuhanda imihanda izakora ruguru imurenge pana muri ino minsi turimo muri ino myaka tugiye kuzinjiramo imihanda ihera hano za murenge amazina yaho sinyazi nkeretse mfite izo mpapuro arazamuka imurenge agera za Gahororo arakata agera za Muramza birazamuka kandi mbona ahandi hariya base baganwa batuye iriya za Kajembwe zibaganwa uriya muhanuzi za Muraha mbona za Kirumba impapuro zerekanaga yuko zirashushanije zerekana yuko imihanda ikazakubita iriya muri Kamombo ruguru mu buryo izamanuka igakwira ikamanuka muri Mibunda izindi igahoranira mihanda ija mu Minembwe indi ikamanuka kagera Turambo ikamanuka kagera Mibunda hagati ikamanuka kagenda Ikirembwe ngo mu buryo ngo abantu b'Ikirembwe bazoza bahahirana n'abantu bo mu Mibunda abantu b'Ikirembwe iri yepfo ngo bazaza baza bari mu modoka ngo bahahirane n'abantu bo mu Mibunda iyo uko ni ku mihanda itrase izo ni ibintu bihari avuga yuko hagenda havuga amazina n'umuzina izina bwite bw'uruzi n'ikibira naho umuhanda uzanyura ibyo bintu bipanze ndatinze byerekana yuko amasezerano hari nta kintu kizayabuza muhumure Imana izabageza ku masezerano kandi kiriya gihugu tuzakibanamo n'abandi kandi tuzongera duture wenda pasita wenda dusubiye wenda kuri izo zandiko wenda ni ukuvuga ngo inzandiko zose wagombaga gutanga zo warazitanze inzandiko sinazitanze ubundi ni ubuvuba nibwo afite itaba Imana nibwo yarakeze impeza ni nabwo nahise nimuka
uza hano muri Kenya za muri Kenya kuko arumbajije zirabitse zibitse uwundi mugabo arazibitse urumva muizerwa arazibitse uwo ugombaga kuzibika arazibitse kugira ngo nubundi ngere hari nzazifata kugira ngo za nzakore gahunda yansigiye nzaziheza abashefu nubu bari cyahari usanisana nshaka kubagezaho ubuhanuzi burahari Imana yagiye ivuga yuko igihugu kizubakwa kandi igihugu kizatorwa wenda hari nk'abantu wenda batizerera mu buhanuzi umuntu wenda wenda biki gihe cyane cyane ko nicyo gihe turimo kandi wenda niyo bantu bafite kwizera gukubiranje n'abakera niki none ushobora kubabwira ku buhanuzi mu by'ukuri kuko nziwe wenda benshi twagiye tuganira kubera ko ndi umunyamakuru ngenda nganira n'abantu benshi batandukanye bagenda batubwira ko mu by'ukuri ngo ubuhanuzi ntabukibaho ni gute wamara impungenge wenda muri akanya ku buhanuzi mu by'ukuri bubaho nanjye ndakubaza gato ese bavuga ngo ntabukibaho kubera iki babaza ngo ntabukibaho nkusubiza kongera nkomeza wenda njewe mfatiye nko ku rugero cyangwa se nk'uko nje ntekereza kera hari uburyo Imana yerekanagamo kuko waruze ngo wabonye marayika biragoye kubona wenda umuntu wo muri kino gihe ukubwira ngo yabonye marayika kabisa kuko wamubonye kera sinzi wenda nimba ari ibyaha by'abantu byabaye byinshi nimba ari ukwizera ko abantu twabaye guke ariko ubona ko abantu akenshi bagenda bashidikanya reka dukomeze uwo kwizera guke nta kundi uwo mubwira ariko kwizera kuba mu mutima w'umuntu Aburahamu yizeye icyo atarabona kandi we twese kuruza wabizera kandi nawe mu bantu batinze gusubizwa ni Aburahamu ubwo tugiye kera muri Bibiliya mu bantu batinze gusubizwa ni Aburahamu ntiyatinze gusubizwa ngo yagize kwizera guke kuko isezerano ry'Imana risohora igihe cyaryo kigeze kumva ni nk'uko nasubiza umuntu ufite kwizera guke nta kundi wamubwira uwo ngo afite kwizera guke ariko nubwo afite kwizera guke hari abandi bafite kwizera twabwira ubuzuko rwacu ahubwo ikintu bakora n'inama nabagira kugira ngo ikibazo warumbajije kugira ngo Imana ibigaragaze neza nuko bohindura amasengesho ndabizi ko dusenga turasirimba mu bantu basirimba naje mbarimo ema benshi baza kubangana na telefone ngo singura cyasirimba umwanya ntibashije Imana ikibintije nzasirimba ariko cyane cyane bakure gusenga biherereye umuntu agashaka Imana yiherereye nabireho bwa ngo muze ngo nyine twihererane nuko indirimbo ivuga bakiherera bagashaka Imana iyo ushatse Imana uko ayishaka n'umwete wose izi kuyereka ni nacyo gihe wagera no kwizera iyo usenze Imana ngo Imana ikuyereke habe n'ibimenyetso bisabe n'ubu ngo Imana ntihinduka uko yari rejo ni kwiri yakuyereka kandi yakuremera kwizera tugushimira cyane pastor ko twabanye muri kino kiganiro twizera ko byinshi wagiye bizagira aho bifasha iyi ni Umoja Wetu TV ni TV rukumbi imwe izakugezaho byinshi bitandukanye amakuru cyangwa se amateka n'ibindi bitandukanye dushimira buri wese afashe umwanya kugira ngo adukurikire ibiganiro nk'ibi nakagaruka asansana.